Wabigenza gute? Ni igice cya mbere tugiye gutangira. Ubwo nari nibereye mu kazi ko gucuruza imbuto, nibwo Kamariza yakiriye telefone imubwira ko Marigarita ari mu bitaro. Rero Kamariza atarwiyambitse, yahise afunga aho acururiza, ubundi ahita yihutira kugana kwa muganga. Ahageze yababwiye ko aje gusura umurwayi urembye witwa Marigarita, maze bamubwira kwihangana, bamusaba kwihangana akanya gato kuko uwo murwayi yari aje gusura yari arembye kandi akaba ari gukurikiranwa cyangwa arimo kwitabwaho n'abaganga. Rero Kamariza yicaye ku gatebe ategerezaho, ararindira umwanya. Hamaze akanya arindiriye, bamwemerera kujya kureba umurwayi we. Rero ubwo bamwemereraga kujya kureba, nibwo yinjiraga mu cyumba Marigarita yari arwariyemo, maze agezemo yenda kuvuza induru kuko uwo yari aje gusura ntabwo yari azi ko ariko yabaye cyangwa ariko yagizwe. Rero Marigarita yari afite ibisima ku maboko, ubwo ni ukuboko kumwe, no ku mutwe apfutse, ndetse ukundi kuboko kuziritse ngo kwari kuziritseho bandage cyangwa bande, afite ibipfuko ku jisho no mu mutwe nk'uko nari mbigarutseho, nyine ubona ko yabyimbye kandi ameze nabi cyane rwose. Kamariza rero yarateruye agira ati: "Marigari, wakoze impanuka ryari ko ntabimenye? Byagenze bite?" Marigarita nawe amusubiza ko atari afite umwuka uhagije ngo abashe kuvuga ijwi risohoke neza, ariko yarihanganye nyine aramusubiza. "Marigarita, ntabwo ari impanuka. Ngo si impanuka? None se wabaye gutyo byagenze bite?" Byarizanye se? Hoya Kamari, hoya, ntibyizanye. Ibi byose ubona no kuba ameze gutya ni Damascene wabingize, ni Damascene wangize gutya. Kamariza yikoreye amaboko, yikoreye amaboko, ubona asa nyine nk'utunguwe, nk'ugize shock. Ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva habe na gato, uburyo umuntu ashobora kugira undi gutya. Oya, ntabwo nabyumva. Noneho akabikora uwo bashakanye koko? Mana we, Mana we, Mana nyirimpuhwe, nyina wa Yezu, Bikira Mariya, Mana ikomeye. Damascene uwo yari umugabo wa Marigarita, bamaranye imyaka isaga 10 uko byamera kose. Kamariza amaze imyaka irenga 7 aziranye na Marigarita, kandi yaramumenye ari umugore wa Damascene, sibyo? Damascene uwo yari umugabo wa Marigarita, bamaranye imyaka isaga 10. Urumva uko byagenda kose, uko byamera kose, Kamariza amaze imyaka irenga 7 aziranye na Marigarita, kandi bamenyanye ari umugabo wa Damascene. Ndumva ko tugenda tubyumvikana neza. Kamariza yarongeye ati none se byagenze biti? Byagenze bite ngo birinde bigira aho? Birinde bigira aho, Mana yanjye, aho akuvunagura hafi kukwica koko? Ariko Mana, ibi ntabwo byumvikana rwose, ntabwo byumvikana habe na gato, habe, ntabwo mbyumva. Ariko ubundi nizere ko ubu ari muri gereza, kuko ibi ntabwo umuntu yabikora ngo birangirire aho rwose, birangire gutyo gutyo, birangire. Ubwo Marigarita ari ku gitanda n'ubundi. Sha, sinzi niba bamufashe, kuko yamaze kumugaza atya aratoroka, no kuba nyiriho Nahimana n'umwana wayo Yezu Kristo, kuko yari yamfungiranye mu nzu, abana badahari, nuko ndatabaza abaturanyi. Abaturanyi rero baraje kubera basanze nyine hafunze, bishe urugi, maze abonye binjiye ahita yirukanka anyura mu muryango w'inyuma aracika. Ubu mbona nga ntabwo umeze neza rega Kamari. Ubwo rero nyine nkomeje nibwo banzanye hano, maze nsaba ko baguhamagara ukaza ukareba ukomeza. Mu by'ukuri nk'uko bivuze, ndabona umerewe nabi, ndabona umeze nabi, umerewe nabi, urarembye. Ntabwo nkomeza kukubaza byinshi. Reka nihangane ubanze utore akabaraga, nibwo uzambwira byose uko byagenze, kuko njyewe ndumva bindenze rwose pe, ndumva bindenze. Mana ikomeye, nkomeza nanjye. Ubu se koko umuntu aratinyuka akagukora ibi ari umugabo wawe? Ubwo ari rubanda yabigenza gute? Yakora iki? Ego kumana we, ni ukuri birakomeye, birakomeye. Oh, Marigarita, oh. Erega umva, keretse hari ahari ninzagutangira inkuru yose uko byagenze kuva tumenyana kugeza uyu munsi wa none, kuko ni ibintu birebire kandi bivangavanze, ariko nanjye sindamenya icyo nakora, sindamenya icyabimuteye, sindamenya rwose habe na gato, kuko nanjye byandenze Kamari, byandenze. None se kuvuga ngo byakurenze, kuvuga ngo nturamenya icyabimuteye, none se ubwo bwaba ari ubwa mbere yaba agukubise kuva mubanye? Ese basi ntimwajyaga munyuzamo ngo mutongane cyangwa byibuze muvugane nabi? Ntibyigeze bibaho? Yo, Kamari, sinakubwiye ko ari birebire? Ni birebire, ibyacu ni birebire pe, ariko sinzi aho ntabitangirira cyangwa aho nabisoreza, kuko rwose iyo nibutse uko ibyacu byatangiye nkanareba uko bimeze ubu, nibwo mbona ko Gitoko yaririmbye yeretswe, cyangwa se ibintu yari yabonye, yaririmbye ibintu azi. Burya urukundo, burya ngo urukundo rusaza nk'isabune, niyo isaza, isabune niyo isaza ishonga, isabune isaza nabi. Gusa simbizi pe, ntabwo mbizi, sinzi icyo navuga ubu, nanjye ndumva byandenze. None se Kamari, mana we, ubu mba mbuze icyo nkubaza, icyo nakubwira si ntakubeshye. Reka mbanze njye kugushakira imiti, bambwiye kugura. Ndagaruka. Ndetse mbona rero nanahamagare mu rugo mbabwire ibyawe, ko nanjye naje kukureba, ko naje kukurwaza, bataza kuntegereza bakambura. Wenda ejo uzaba watoye akabaraga worohewe, hanyuma untekerereze da. Ndumva ibyari birebire. Rero Kamariza yahise agenda ajya gushaka imiti bandikiye umurwayi Marigarita. Nuko avuyeyo agerageza kumugaburira. Ku ngemu yari yamuzaniye, maze areka Marigarita nyine araryama, nawe muri make ahita yirambika. Kwa muganga ntibaryama, barirambika, kuko uba ufite umurwayi, ntabwo uryama ngo usinzire. Bukeye bwaho Marigarita wabonaga ko byibuze yatangiye kubyimbuka, ndetse ari kubasha kuvuga noneho, atari nk'uko umunsi wa mbere byari bimeze igihe Kamariza yahashyikaga. Nuko rero ubwo yamaraga kumuha imiti, ubwo ni Kamariza, imiti ya mu gitondo, yaricaye maze aramwitegereza, amwitegereza yibaza byinshi. Niko se ye, ngo byagenze bite? Kamari, erega ubanza ari bimwe bavuga ngo umuntu yatewe n'amadayimoni cyangwa na sitani, kubera yuko rwose urebye ibintu si ibi bintu ntabwo nari mbimuziho pe. Mvuze ko nari mbimuziho ntaba mbeshyeye w'abandi. None se Marigarita wagacwa we, ubundi wambwiye ko uri buntekerereze, uri buntekerereze ibyanyu ubihereye hasi mu mizi, uhereye ku munsi mwamenyaniyeho. Ubanza ahari aribwo ndi bumenye neza uko byagenze. Niko bimeze rwose Marigari, niko bimeze. Inkuru yanjye rero, inkuru yanjye na Damascene ni inkuru y'urukundo rwanyuze mu bigeragezo, ariko ukuntu mbona bimeze ubu, ubanza nzajya mbaza uwo nganirije wese nti ari wowe wabigenza ute, kuko nanjye ubu ntabwo nzi icyo nakora pe, habe na gato. Byanyobeye Kamari, byanyobeye rwose, ndumva. Ibintu byose ni bishyashya. Ndabona ibyo mbona, niba ndimo kurota, Mana we. Marigari, ngaho rwose nguteze amatwi. Ndabona ahari abaganga batari bugaruke. Ubwo basohotse buriya baragaruka mu kanya. Waba rero urimo kumbwira. Ok Kamari, ndakubwira, nta kibazo. Oh, mfasha neguke nicare negamye, hanyuma ubundi mutekerereze. Oh, la. Kamariza rero yaramweguye, nuko aramwicaza neza, maze atangira inkuru y'urukundo rwe na Damascene. Rero Marigarita yafashe umwanya wo kubwira inkuru ye y'urukundo uko yagenze, ayibwira Kamariza. Aha sha, ndabyibuka neza, ndabyibuka rwose, ndabyibuka nk'aho byabaye ejo. Ntabwo imyaka igera mu 10 yose imaze kwihirika ari iy'ubusa. Ni imyaka 10 yose rwose imaze kwihirika, ntabwo ari iy'ubusa, Kamari. Okay. Ubwo rero mba nabuze naho rega nkera. Ubwo rero nari mvuye mu misa ya mbere, nibwo inyuma yanjye haturutse umusore, nuko numva nkomanze ku rutugu, ndahindukira. Arangije arambwira ngo: "Uraho neza mwari utagira uko asa, yeza akuzwe." Rero nyine nanjye naramushuje ni iteka ryose. None se ko mbona ntakumenye, ese wowe waba unzi? Rero nawe yahise ansubiza: "Ushobora kuba ntamuzi, ariko njye nitwa Damascene. Wowe se witwa nde wa mwari mwiza we?" Nuko nyine twatangiye kuvugana. Rero nanjye mpita mbwira ngo: "Ariko ubanza wamenya gutebya ndetse no kubyinirira. Kubw'ibyo rero urakoze. Nitwa Marigarita nanjye. None se ubundi amakuru yawe, uvuye mu misa nawe?" Damascene: "Yego, nanjye niho mvuye, gusa numvise kugenda ntakuvugishije naba ndi ikigwari. Niko se, amakuru yawe, umeze neza?" Marigarita: "Yego, meze neza rwose. Ivanjiri y'uyu munsi se yanshimishije cyane rwose, numva ari ivanjiri nziza. Icyakora nanjye ivanjiri uvuga ivuga ku rukundo iranshimisha da, iranshimisha rwose. Ririya tegeko Nyagasani Yezu yasize atanze ryo gukundana rwose, yaba abantu bose baryubahirizaga, isi yahinduka paradizo. Wa muntu wese, sitani ugira ngo we ntafite abayoboke kandi bakorana ubushake. Ibyo byose rero ubanza bizagira umunsi wabyo twatashye i Yeruzalemu nshya. Naho tukiri muri iyi si hazahoraho hariho imvange y'ibibi n'ibyiza. Damascene rero twaganiriye, sinakubaza aho utaha, ariko ubundi utaha hehe wowe? Ubwo se Damase, ibyo byari ngombwa kuko kukubwira? Izina rero izina ntirihagije. Urumva pe ridahagije, nkubwiye izina ntibyaba bihagije. Erega wa mukobwa we, Abanyarwanda ntuzi ko baca umugani ngo inshuti uyivana ku nzira, uyikura ku nzira, uyivana ku nzira. Iyo nshuti se ubwo iyo nshuti se ubwo ubanza utazi aho itaha, ukaba ukibaye inshuti koko? Damase, ndumva untsinze da. Na hano hirya mu Gacyamo iwacu ni urugo rwa mbere uvuye hano. Aho ndahazi rwose. Njyewe se ugira ngo sina hariya hakurya ku Murambi? Urabona ko dutandukanywa n'ikibaya kiri hagati yacu na kiriya kibaya rwose, gusa cyonyine. Niko bimeze Damase. Ahubwo ndabona ngeze hano, ngeze aho nkatira, reka ngusezere ngire ugire icyumweru cyiza. None se ubwo uragenda gutyo gusa utamaye nimero yawe? Niyo najya ngusuhuza nkakubaza uko waramutse, uko wiriwe, cyangwa se nukomeze muri rusange, ndumva byaba ari byiza cyane. Ariko nawe uratebya. Gusa ariko basi uhere ku izina, uhere ku izina, kuko komeza kwita umukobwa kandi uri mwiza pe, kereka nkwiyitira umwari utagira uko asa. Ariko Damascene nawe hanyuma telefone se buriya ni ngombwa? Yeah, ni ngombwa rwose, ni ngombwa. Ariko nawe ngaho uzana telefone nyiguhereze. Gusa njyewe njyewe nintaguhamagara ntuzagire ikibazo rwose. Njyewe sinjya nkunda guhamagara, sinjya mpamagara. Damascene, nta kibazo rwose, nta kibazo rwose pe. Njyewe nzajya nkwihamagarira kandi uzajye nyine nawe umbabarira witabe. Nzajya nkwitaba Damascene. Numpamagara nyine. Gusa ariko numpamagara mu gicuku cyangwa se mu masaha y'akazi ntabwo njya mbasha gufata telefone. Gusa nyine ubundi birakwiye ko wajya umpamagara mfite umwanya wo kwitaba, nzajya nyine nkwitaba rwose, nta kabuza, nta kibazo. None se Marigari, nyine ngaho nsobanurira akanya nshobora kuzajya nkuhamagaraho, nsobanurira amasaha neza, igihe uba ufite umwanya, igihe uba uri free, utari mu kazi, utuje, cyane ko nifuza kuzajya numva iryo jwi ryawe ryiza, uri ahantu hatuje nta rundi rusaku ruhari. Wabimbwira rwose, nanjye najya nkwesha, niyo wajya ntiwampereza 1 minute, 1 minute it's enough. Ariko nkumva iryo jwi ryawe ryiza, ni pe, ni ukuri. Rero Margarita abaye atarasubiza Damascene, yabonye telefone imuhamagaye isona, maze arebye abona ni Dismas. Dismas rero ni umusore bakundanaga biri aho ariko bitaragera mu by'urukundo. Rero Damascene nyine n'ubundi ni umusore bari bamaranye hafi umwaka nyine bakundana ariko bitaragera kure. Nubwo nta jambo rifatika Damascene yari yakabwiye Margarita. Margarita. Wakwihangana se nkitaba uyu muntu? Uretse nako reka ngusezere ngende mvugana nawe. None se Margarita, kuvuga ko ari ugutaruka ntakubaza ikibazo? Ya, mbaza vuba nta kibazo ngende. Uwo muntu uguhamagaye ni sheri wawe. Hanyuma Margarita rero yikirije azunguje umutwe, azunguza umutwe w'umuntu awuzamura, cyane ko yari yamaze kwitaba Damascene barimo kuvugana. Aha, wakwibaza rero ngo byagenze gute se ngo Margarita na Damascene babane? Kandi Marigarita yarakundanaga na Dismas. Reka dutegereze igice cya kabiri, nabwo ati turabisubiramo byose.